чекету, и сами зачем она вана, чем она меня? Накамуся. Накамуся крит. Ты рука на че? Эй, заман. Мезенеза. Мезенеза на чиваз. Ты же кого наводу курить, мы мезенеза, мы накавотанит. Мгака наводанье не зуревич, на чивазо. Видите, ну кого насожу, мгака неза, берем виканунди на уйдем мезенеза. Мгака вашо зе, макумья нагато ту, харибдиши бья бья фузгве, хари ханухе шваджу гара гара. Hari imbogamizi zisi wagiye uhura nazo umwaka washize uzawibukira kuki cyangwa utekereza iki kubogeza muri uno mwaka hari byinshi wagiye ucika nkuko ahanga turi nibyo tujye kuganira hari icyo dutaranyije hano umwaka ushize mfite byinshi natekereje mfite byinshi nagiye nyuramo ariko ibyo byose mu byukuri nago ngiye nago nyibiha agaciro cyane icyo ngomba guha agaciro ni uyu mwaka nangiye ariwo mfitemo n'ingamba zo gukosora ibyo ntakosoye mu mwaka ushize ibyo nabonye byo ni byinshi haba n'ibyo mba nifuza kongera no kubona uri bamwe mu bakobwa wenda bagiye bacika Kazungu Denis nkuko turi ku rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge mu karere ka Nyarugenge urubanza rurasubitswe ruzimirwa ku itariki 12 z'uko kwezi aho Kazungu aregwaga ibyaha bigera mu 10 bongeho ibyaha 2012 ako yasabye yuko atakura no munsi azabona kuri 12 kandi bari babyitabiye Kazungu Denis baramukitse niba ubona ko wa mwaka baramukitse kubera imana ubu nguri hano utekereza iki bigenze bite kuba urukiko rw'abarusubitse kuko twa tuzi ko satan aribwo aza kuburana n'abanyamakuru beshe bahagazanga utekereza iyi mpamvu ko we yifata umwanzuro cyangwa abonetse umwanzuro ko bati ni kuri 12 twa tuzi ko ari uno munsi buriya ibintu byose biba bifite impamvu hari impamvu buriya nyine bibaye ngombwa ko basubika rero nanjye niyo mpamvu nari najanga bitewe n'uko njye niyemeje ko ahantu hose Kazungu azaba ari buburanire nkamenye ntabwo nzahabura kubw'umwanya nzaba mfite niyo naba nawe ufite nzawiga ntabwo nzigera mabura ikindi cyo gucika Kazungu buriya njyewe ntabwo mbyita kumucika kuko ntabwo nigeze njyana nawe mu nzu ngo wenda njye mucike ngende ariko mu by'ukuri byenda gusa kuko nanjye bitewe n'uko twahuye tukaganira umwanya muremure akanansaba ko tujyana iwe mu rugo gusa njye nkabyanga urumva nanjye nabifata nkuko ntabwo namucitse donc njyewe ego mwarahuye umwanya muto mujyana ibiganiro nk'ibiganiro mwari mufitanye ari muto pe ni munini twagiye tubana umunsi ku munsi aza kunsura ariko finally biba ngombwa ko njye nagera iwe ariko nabyarabinsabye bimwe mu biganiro wenda mwaganiriye uvuga ati iyo umenya sine kuganira na bino biganiro nk'ibiye bitari byo wenda watanga oya nta kintu kidasanzwe twaganiriye ikintu twaganiraga nyine nuko nukuba yahindura ubuzima bwanjye gusa nta kindi guhindura ubuzima se niwe witeka nanjye ubwo nyine urumva iyo umuntu azanye ibintu by'amafaranga cyane cyane kuba bazi ko ngo abakobwa dukunda amafaranga ego ari nacyo njye cyanamfashije buriya njye mu bakobwa akunda amafaranga cyane ntago mba ndimo kuko nanjye mba mfite ibintu mu mwanya munini cyane kuruta uko mu mwanya undi muntu abantu hose azaba yaje kuburanira doko yatangwa habye ari kuburana mu mizi ibyakurikiranyweho ariko nanone yari yaremeye ibyaha byose aba ati kivuga ni cyanyu izamu ni iryanyu umupirano wanyu ariko hari impamvu wenda urukiko rwashatse ko yaburana mu mizi kubera iki uvuga atanu hose azaburana dusobanuye mu magambo arambuye n'abadukurikiye bamenye oya impamvu ngiye mvuga ngo ahantu hose yaburanira mbaye ari ibishoboka nabamare cyangwa niko mbishaka kuba nabamare nta yindi mpamvu ni ukugira ngo ngiye umuntu twagendanye twasangiye koko ajya aburana numva numve neza koko ewa nakomeza kwemera biriya bintu yakoraga cyane cyane ko yumva nkanjye nk'umuntu twaganiriye twabanyeho nubwo nago twabanye mu nzu ariko nago mvuga kubana mu nzu nk'umuntu muba mwaragendanye iyo umwumvishe mu bintu nka biriya nawe ubwawe ku mutima wawe hari ikintu kinini cyane bigukoraho ngewe impamvu ni uko byanyuzeho cyane nsa nk'umuntu mu minsi ya mbere wabaye nk'uwo wuhungabanye kubera kwibaza ati nanjye nakabaye naragiye ariko mu gihe nagiye nanjye reka nzajye njya kwiyumvira basi numve n'ukuntu Kazungu avuga ukuntu yicaga yaryaga abantu n'iki kubera ko nanjye numva ko nakabaye naragendeye muri ibyo ngibyo hari abavuga ati Kazungu biriya ntabwo abikoraga wenyine wenda hari abandi bantu bari bari kumwe hari amakuru wenda yahishe urabivuga iki ikindi cya kabiri ni irihe somo wenda ku bakobwa dukurikiye cyangwa ku giti cyawe
wakuyemo kuko abakobwa bino minsi ravuga ati bamwe bakuna amafaranga naye nkuna amafaranga nubwo ari bimba nikorera nireso mu mwavanyemo natubwira kuri ibyo kazungu nago nanje nahamya yuko yabakora wenyene ura muje ashobora kuba afite abandi bantu bakorana nubwo nta muntu ubizi ariko nanone ntago ura muntu yabakora wenyene icyo sinyitinda kuko nago nyifite igihamya noneho isomo rero ngiyewe naba narakuyemo ku giti cyanjye isomo nakuyemo no kujya ubanza kwitondera umuntu muganira uwariwe cyane cyane ko ubungenzige nanga abantu bagira utugambo twinshi cyane turyoshye urumva bashaka kukwiyegereza cyane ako kanya umuntu ni muri amarana igihe ariko araje umunsi wa mbere wa kabiri atangiye kukwizeza ibitangaza arakwereka ko ari umuntu mwiza mbese ari marayika ego uburyo namubonaga rero n'undi muntu wese waza mu iyo shusho nahita mubonamo nk'akazungu abantu baza ari indyarya bigira indyarya iyo nari abantu beza bashaka kukwereka ko ari abantu beza umva ari nk'abari umuntu w'imana oya mujye aba bakobwa bajye babacungira kure ko ngeho ni umwanzuro nari nsanzwe mfite n'ubundi n'umwanzuro nari nsanzwe mfite kabisa ntabwo njya mpfa guhubuka n'abandi bakobwa rero nabagira inama yo kutajya bahubuka abakurikira Jibi Rwanda ndetse na Kigali News abintu itanu hano hanze hari icy'umukobwa avuga ati kazungu yishe abantu nanjye nzapfa ariko amafaranga nzakomeza nyakorere cyangwa ntandaza amagara yanjye kubera gushaka indonke z'amafaranga kubera hano hanze Kigali mu Rwanda hari icyo bita inzara kuba ati n'ubundi nzapfa abo bavuga ati n'ubundi nzapfa najya gusura umujyama kanyica byagenda gutya bikagenda ukundi kuntu urabavuga icyara abakobwa bihebye muri ino minsi abo bakobwa babayeho gutyo baba bameze nk'abantu bihebye cyane ko bamwe baba baranihebye koko rero nkanjye ntago ndiheba pe ntago ndiheba ndi mukuru ariko sinakeba ngo kuko ndi mukuru ngo nange n'ubuzima bwanjye oya njye ndakikunze ndacyashaka kubaho niyo mpamvu rero abo bakobwa nabo rwose ntago ari byiza kuba wakumva ko ubuzima bwawe wabushyira mu kaga ubibona ngo kuko n'ubundi uzapfa ntago uzi igihe uzapfira rega ushobora nese uzi ute kutazageza imyaka 80 ariko ugiye kwiyahura uri umwana ufite imyaka 20 ngo nuko n'ubundi uzapfa oya ntabwo aba ari byiza rwose ugomba gutegereza icyo Imana yakwandikiye aka kanya twari tubona imiryango y'abantu babuze ababo twabonye umukobwa wo mu karere ka Gasabo tubona famiye papa w'umwana waburiyemo hari kuri kazungu nanone abantu bavuga ati se abantu kazungu yishyuye na k'imibiri yabo wenda dukeneye kuzashyingura ibyo byose ntitubibone uvuga iki ku bantu babuze ababo kubera kazungu kandi ntibagirirwe n'amahirwe kuba bashyingura abana babo bishwe na kazungu Denis shanje ikintu bari abantu nababwira ni ukuri ni ukukomeza bakihangana nanjye biriya bintu ntabwo mba numva ko ari ibintu biragoye no kubyumva cyangwa no kubyakira kuba wumva umwana wawe yapfa kuriya ntumushyingure ntunabona umubiri we ni ibintu bibabaje cyane bakomeze bihangane rero ababonye ababwo nabo ni amahirwe bagize yo kubashyingura ego nicyo njye nababwira abantu tukara kumusoza abantu baravuze ati n'ubundi ndari n'ubundi ndani ndaya kuba warajyaga kwa kazungu ukajya gusamana nawe kubera amafaranga n'indonke tibura bara bapfuye n'indaya kandi ari igihe wasanga wenda hari abo bahuzaga cyangwa nawe wahuye nawe wenda uticuruza cyangwa utari indanga agiye kukugura ugasanga abantu bavuga ati bara n'ubundi bapfuye bari ndani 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 n'indaya ndaya bikwiye gupfa komantere kuri abo bivuga ati tunasoza buriya niyo mpamvu bajya bavuga ngo umuntu wese bashishikariza nk'abantu gukora cyangwa urubyiruko gukora mu by'ukuri reka wenda indaya ziba zahisemo umwuga nyine wo gucuruza ibyo bafite bwo no gucuruza imibiri yabo ariko abaye afite mu by'ukuri ikindi kintu acuruza ku ruhande ntago uwo mwanya yajya wubona buryo wo kujya gucuruza umubiri urumva nimba umuntu umuhuriye mu kabari ntago muziranye nawe uraho uricaye ngo utegereje umuntu muri butane akaguha 10,000 cyangwa 5,000 cyangwa 40,000 ingahe icyo gihe nyine ni risike kuko ntago uzi umuntu mujyanye uwo ari we mu by'ukuri ariko iyo ufite akandi kantu kaguhuza njye nitangaho nk'urugero ni mpamvu ngiye kazungu tutakundaga guhura ngo mbe twagenda umwanya munini ni uko nabaga njyewe mfite ibyanjye mugiyemo bigatuma we ntamuha umwanya munini nabyo bintu by'amafaranga yambwiraga ntabwo nahitaga mbyizera nimba njye ntaburaye cyangwa mbwirirwe nare nkaba meze neza mfite ibihumbi byanjye bitanu mu mufuka ibyo byone kuri njye mba numva ari umuti kuba rero waza ukanwa ariko ushaka ngo ujye kumpa amafaranga ntabwo njye bijya bihura ego turashoje noneho ugira ubutumwa utanga ku bakobwa bagenzi b'umwihariko uvuga ati
Je kanaka gutya wenda abakobwa bagenzi banje dukwiye kumena gutya na gutya no kwitwa gutya na gutya kugira ngo bamwe bagira nisana mitima cyangwa bahinduka ku byo barimo bitari byiza. Oya nje ikintu nababwira cya numva cyane abafasha no kuba umuntu wese yakoresha ubwenge afite koresha ubwenge ufite macyo ufite cyase nimba warakoze nubwo burayi ayo macye ufite mu gihe kiriho shaka ikindi kintu yakoresha va mu mwuga w'uburaya kuba mwuga w'uburaya burasi namwe izo nashajesha vuba ariko buriya shaka ikintu macye wakuyemo yakoreshe buraba ari abantu bacuruza niyo yabacuruza udukesi tungaye twinzoga buriya ababayeho neza ntago wabugiye kumera nk'uwo mwicanye kuko icyo cyacyavuye muri iki gihugu cyacu ariko ku bwanjye rwose numva yuko yava ku isi agashaka ahandi hantajya kuko numva adakwiwa muri sosiyete nyarwanda kuko muri imyaka tugezemo ntabwo nzi ko umuntu waba muri sosiyete nyarwanda akuriye kuba kimeze kuriya ni ukuri muze ndakubaza ikibazo nk'umuntu mukuru hari abavuga yuko ubwicanyi hari igihe biba uburwayi nk'indwara yo gutuba amaraso ubaye gushaka kwica abantu byo gushimisha byigezeho na kera na kuri imyaka y'ubukure ufite cyangwa n'ubwa mbere w'urubunge kwica niryo jambo ngira ngo ntago ryaje nk'uko wabivuze ngo mu 1994 ibyo byabayeho ariko bakabirwanya ibyo rero n'ubundi bazakomeza babirwanya kuko ni ikintu cyabayeho kuko turi abantu ariko hari n'ubwicanyi ndengakamere icyo rero umva ko ndi ikintu gitangaje cyane kandi gihunga abanyaburi gihe kibaye niho bagomba kugerageza ukuntu bakirwanya byaba na ngombwa nk'uwo muntu akaba yava muri sosiyete muri sosiyete si ukumwica atari no kumwica cyangwa inaka niyica kuko rya muntu wica yabona byamurenze nawe akiyica uretse yuko numva ngo kwiyahura birahanwa ariko nk'uriya muntu rwose yakoze ibintu by'amahano biteye isoni hari abavuga ko habayeho uburangare ku bijyanye no gukurikirana icyaha kiriya ngira ngo na bamwe mu rwego rw'igihugu ubugenzacyaha bwose baranemera bavuga ati habayeho gusana haba uburangare wenda nyuma inzego ziza gukora ibyo zishinzwe ariko mu by'ukuri harononekaye umubare munini w'abahitanwe cyangwa se w'abapfuye muri buriya buryo uratekereza iki ku kuba byaragezeho abantu umwe kugera ku icumi na bicwa bitaramenyekana ku bwawe nk'umuturage njye siravuga ngo bararangaye kuko buri inzego zibishinzwe nibyo nibo bari bakwiye kubigaragaza bakanabivuga kurangara ibyo ntabwo nabivuga kuko navuga nti wenda yaciye abantu muryahumye ndebye ukuntu yicaga abo bantu nkaba nzi ko ntacyo bapfaga nkaba nzi neza yuko si ukuvuga ngo yarabaryaga wenyine akabarangiza aho yabarya akabarangiza ntabwo yabarangiza ngo bakiri hariya njye numva ko hari ikindi kintu bafatanyije ndetse ndakeka nkurikije n'ibyo bavuga urebye ukuntu hahanze kuri iyi si imeze hari abantu ngo bagende bakagura ibihimba by'umubiri imyuki y'abantu ntibashobora kuba afite abandi bakoranaga banabicuruzana nawe njye niyo mpamvu mvuga nti bakurikije isesengura rihagije bagakora iperereza rihagije uriya muntu si nibaza ko biriya bintu hari wabikoraga wenyine ni ukuri ndakubwiza ukuri muze utekereza iki kuri nyir'inzu iriya nzu yaracumbitsemo byagaragaye yuko hari hashize hafi umwaka atabona ubwishyu waba ufite inzu ukodesha bikamara igihe kingana kuriya umupangayi waba utaramugeraho ngo apfishyure ubura umutekereza iki ibyo bintu bindi birashoboka hari abantu nabo bagira impuhwe wenda akaba atanahatuye wenda akaba azi no kubeshya ibyo birashoboka byo sinabijya impaka hari n'abamuramwe n'imyaka ibiri ndetse yajya kuvamo akavuga ati mvira mu nzu wigendere nushaka ntunyanyishyure nabyo birashoboka ibyo rwose binjiyeyo mu buryo bwo kuba bashaka akazi ariko hakaba n'abandi bagaragara binjiyeyo mu buryo twakita nk'ubumarayo ibyo inzego ziperereza uratanga icyo kubona ku bana b'abakobwa bashobora kumenyana n'abagabo cyangwa bakwiye bagashishoza kuko ikintu cyo navuga cyane cyane si hariya gusa njye nkunda guca hariya ndi mu modoka ndiho ngenda kuko ntuye ahantu bita ku gisozi nagira ahantu bita ngo kwa bongi ugasanga moto ziraparitse mu gitondo zihagaze hariya inzego z'umutekano zirahari nimba se yinjiza amadovize akinjiza igihugu ibyo rwose sinzi ahubwo bakwikema cyambe n'ukaza umutekano n'ababyeyi n'ukugira inama ababyeyi babo n'ukugira inama abana babo kugira ngo barebe byibura kuri uru rubyiruko rw'iki gihe rukwiye kwikubita agashyi kuko birarenze muzagenda ahantu bita ngo ni muri ngo zimba ngo za ntuziriya za Kabeza bita muri za koridoru ukavuga na hariya hose mu ntuza hariya kwa babonge n'ahandi mbona mu mujyi kuko iyo turi mu modoka turayibona icyo kintu rwose cyo
nasabaga yuko inzego zishinzwe umutekano zikwiye gukubira hakiri kare byanashoboka rwose na turiya tubare bagera kure bakadufunga kuko biteye isoni inzego zishinzwe umutekano ntegereza ko zitakumira uburaya wenda kuko nakazi gakorwa ku bw'amahitamo ya nyirako ahubwo niho kugira inama indaya kugira inama indaya cyangwa se abakobwa sinabita ngo ni indaya cyangwa se abakobwa cyangwa se n'izindi nzego zose zigafatanya zose ari numva ngo ministeri zindi zibishinzwe zikariwe cyo zakora kugira ngo bareho ukuntu byibura ikintu nka cyagabanuka murakoze.